ubundi bujye mu myitozo mbyuka saa kumi n'ebyiri n'igice nkafata breakfast nkajya mu myitozo saa tatu ubundi amategeko yo kunyonga ntabwo ugomba urara woze ugacya woga mu maso n'imborosa kubera ko koga amazi akonje ari gishobora kujya mu muhanda bikakugiraho ingaruka yaba uri muri kurusu yaba no mu myitozo ikomeye nitwa Jeanne d'Arc gira ubuntu nkamvuka mu muryango w'abana batandatu ye nkaba ndi uwa kane ubuzima bwanjye ikintu nkunda cyane ni umukino wo gutwara igare kuva natangira gutwara igare 2012 nashimishijwe n'uko nazamutse nkajya mu makompetisiyo yo hanze maze imyaka itatu ariko kuba navuga ati ko nangiye kujya nayo mbere n'umwaka umwe uriya mwaka washize 2015 nibwo natangiye kujya nitabira amarushanwa agiye atandukanye harimo Continental Championship yabereye muri South Africa nongera gukina indi kurusu yabereye muri World Champion nongera gukina African Games muri Congo Brazzaville ikintu cyanshimishije ni uko nagiye gukina World Champion ngasanga ari njye umunyafurika umwe w'umwirabura urimo gusa abandi ari abazungu nicyo kintu cyanshimishije cyabonyeretse ko nzagira ejo hazaza heza ni 98 ibice 7 ni KFM ni umwanya wa K-Sport muri kumwe nanjye Rwoga Ruth mbahaye ikaze tugiye kugaruka cyane ku irushanwa nyafurika ry'umukino w'amagare ryaberaga mu gihugu cya Morocco irushanwa ryashojwe mu mpera z'uku kwezi kwa kabiri mwaka 2016 abanyarwanda batatu barimo Ndayisenga Valence harimo Mugisha Samuel ndetse na Girubuntu Jean d'Arc bose bagarutse mu Rwanda bazanye imidari itatu icyo nakubwira akarusho ni uko Girubuntu Jean d'Arc abaye umunyarwanda kazi wa mbere utahanye umudari wa kabiri cyangwa se umudari wa silver akurikiye umunyanamibia wamusizeho isegonda rimwe gusa kandi uriya mwanya ubundi ntubaho wasohotse urumwe udafite umuntu ugufasha ni ukuvuga ko afite umuntu umufasha yagombye kuza ari uwa mbere bigaragara ko wamutsinze nta mbaraga wamurushije ahubwo bamurushije uburyo bwa gurupe y'abakinnyi benshi we did very well it's the best performance we've ever done we had 3 medals one gold and 2 silver Jeanne d'Arc did extraordinarily well and she's just getting stronger every year ni ibintu bishimishije kuko ni ibintu mfitemo intego mvuga ati ndashaka kuzana umudari kuko nk'imyitozo bari banoje navuga ati nanjye ngomba kubereka ko ibyo bakoze bataruhije ubusa she may go to the UCI in Switzerland for a few months there's a team in Europe that wants to have her for guest races in July and August there's a team in the United States that's interested because she did so well at the Continental Championships there's been a lot of interest so irushanwa rinshimishije ni iringi nakinye muri Maroc ngiye rushanwa ryanshimishije kubera ko nabashije kuzana umudari wa kabiri kubera nagiye gukina muri Congo ngo wa kane bansiga itseritse rimwe ni ibintu byambabaje cyane ndababara cyane kubona umuntu agusiga itseritse rimwe numva ni ibintu nawe utakiyumvisha ku bwawe ubundi njyewe natwaraga igare bisanzwe rimwe nyine bita amatabaro ntwara nko mu rwego kanuma nko kuvoma cyangwa kuzana nk'ibintu mu mirima noneho 2009 haza kuba Tour du Rwanda yajyaga Nyagatare icyo gihe twari twagiye ku ishuri kwiga coaching noneho turavuga tujye kureba numva bavuga umuntu adiriye ni inshuti kubera icyo gihe niwe wari uhitinze niwe bari bazi kandi yari akomeye nanjye ngezeyo mbonye ukuntu bari kugenda numva ni ibintu binshimishije cyane umukino w'amagare mbona ni umukino mwiza numva ndabikunze nanjye numva nabikora ariko sinabishyira muri bijanje icyo gihe nari mfite abana babiri b'abakobwa hari Diane hari na Nigira ariko bigatuma ab'i Kigali babasiga 2011 Diane yaranyongaga nyine nawe
twahoraga ngiye gukina football kuko nakinaga football nawe bende yajemo none ndamubaza ati ni gute nagera mu hariya nanjye nkazajya ntwara igihari nyine nkajya mu marushanwa arambwira ati nzabigufashamo ndamubwira ngo muzanshake umukobwa ushobora kuba ari muremure ukunze igare nibwo yaje kunzanira gira ubuntu ndabyuka ko nagiyeyo ajya kunestinga none nje nzanana niyo cyane kugira nabwiye na mama ngo ntabwo ndibusubireyo Diana nange aragaruka azana mu rugo arambwira ati ve tugende niba ko nari namuhereye rwose nk'umwana mutoya wigisha I nawe niko namwigishije gutangira kugenda ku igare rya siporo ntabwo nenzi guhindura amavitensi nabimenye umutoza noza na Diana noza namuhereye kuri Velo de Montagne tukirirwaho za Nyagasambu buri munsi cyumweru kimwe bibiri kariyeri igenda izamuka imyitozo igenda izamuka byihuta mbona ntangira kumubonamo ikintu cy'ikizere yuko mfitanye ngiye kumugeza haba bategura kuri federasiyo bategura kurusu y'amagare asanzwe azajya kubera mu Bugesera nabyuka ko Rugambwa John ari umutoza Rwamagana yaramfashe tuyanjyanayo ngiye gukina mu wa mbere perezida wa federasiyo Imabre Bayingana ahita mu igare rya siporo meze nka ririya ntangira imyitozo noneho gira ubuntu uko yagumye azamuka Valerie yageze aho noneho dutangira gukompetana n'abahungu kubera imbaraga afite n'impano namubonagamo nkomeza kwitwara neza nongeye no gukina andi kandi na mashampiyona nka wa mbere yari mu mwaka wa 2012 icyo gihe nirushanwa rya ryateguwe n'ishyamwe ry'umukino w'amagare hano mu Rwanda nirushanwa ryavaga mu karere ka Rwamagana ari zano mu mujyi wa Kigali ndabyibuka ryasorejwe kuri Stade Amahoro harimo abakinnyi barimo nka Adrien Niyonshuti umunsi ukinira muri Afrika y'Epfo hanyuma na Jean d'Arc niho twamuboneye ari kumwe n'abandi bana b'abakobwa barushanwaga Jean d'Arc ni naho hambere yamenyekaniye nawe ari umukobwa ukiri muto ari kubona ko afite ishyaka mu mukino w'igare bakihagera niwe mukobwa wabaye uwa mbere hanyuma rero bitewe n'igare ya Adrien Niyonshuti yari ari gukoresha nawe ryo yakoreshaga tumuha interview yaratubwiye ati ndamutse mfite igare nk'iryo Adrien Niyonshuti afite najya ngera ngaha abandi batarahinguka kuva munsi ako niko kantu ka mbere tutajya twibagirwa kuri Jean d'Arc Jean d'Arc proves that there are Rwandan women that have exceptional talent so she is our icebreaker she's the one that will show all the young women here that they can make it on the international scene in cycling Team Rwanda kugira ngo ngiremo nagiye gukina shampiyona muri South Africa nagiye mbaye wa gatanu umutoza wa UCI yo mu Busuwisi amamagaye uri ya Joke na Kimbaringe bahita bamfata baravuga tugiye gutraininga uzagiye umeze neza Her strongest points is she's just really strong and she can ride with the guys she does the same training as the guys and Weakness wise, it's just lack of experience. She hasn't had enough races because we don't have enough races in Rwanda. With cycling, it takes years and years of experience. Experience, more races, that's just a matter of time and getting to Europe and racing more times. She has potential to race professionally in Europe, America. I really believe in the next year or possibly even less that she will be on a professional team. Abantu b'abantu bavuga ati umaze kuba umustari ku njyewe mbabona ni ibintu bisanzwe kuko hari byinshi nkeneye kujyamo kugira ngo ntere imbere cyane kandi ikintu ugomba kumva inama z'abantu abantu bari bo bose bakugira ubu ngubu nakubwira ko boyfriend nawe mfite kubera ko mfite inzozi nshaka kugeraho kubera ko nshaka kuba umuntu w'intangarugero ku bana n'abategarugori mu Rwanda yaba no hanze Ibyo ngibyo ntabwo byabura ariko urababwira ati igihe ntabwo kiragera nzababwira nzabitekerezaho mbezi Ntabwo nzi Jenoside ariko kubera amateka
yaba ku ishuri yaba abantu babivuga yaba guhora bibuka nayo ngiye numvaho ukuntu byari bimeze umuntu byakozeho aba naravukanye n'abantu umuryango mugari cyane ku miryango ya mama bavutse ari abantu icumi niwe wasigaye wenyine abandi bose bapfuye mu ntambara y'abana mama we n'abana papa we intambara asanzwe mfite indaya ahongaho tuharenge yambwiye nyine ko yari anyuze mu ntambara ari guhunga nyine akumva ngo indi gihe igiye kuvuka nyine igiye kuvamo nanamubyaye nyine mu bibazo bindemereye ntacyo kunywa n'ibiryo icyo gihe ntibyari biriho n'umubabaro mwinshi ariko ubu maze kubona ko byose bishoboka imana ishobora gukora ibishoboka nyine abantu tukabaho njye nimara gukomera nyine mbaye umuprofesiyoneri nzabubakira inzu n'ibindi bibazo bambwira bafite nabakemurira ibintu bimugora ni ukwishyura abana none ikindi ni uko yarwaye imitsi nkavuga ati nimbona amafaranga namuvuza agakira mwiture ineza yangiriye nyine mukuru wanjye ni umuntu umfasha ibintu byose nta nagira nangaha nkiri hasi narazamuka hari igihe nabaga ndi mu kazi wenda nkavuga ati munsi ndakora imyitozo imeze gutya na gutya akambwira ati genda ndakagukorera akampa n'inama zigiye zitandukanye ajya atera blague akavuga ngo za manager wanjye kubera ko yize contabiliti nge imbogamizi nkunda guhura nazo ni uko nta kipe mfite nyine tugenda tuvuga ngo turu ubundi ufite ikipe murafashanya mwarabibonye muri turu di Rwanda nta muntu watsinda ari umwe ntawubaho nubwo abo ukomeye nka contador cyangwa kisi forum ntabwo ujya gukundira uri umuntu umwe mwese mugira gufashanya kuba ari wenyine rero usanga kenshi biramurushya cyane mu marushanwa kugira ngo aze mu myanya y'imbere niba wenyine ubwe arataka akaza kudefanda agashaka n'uburyo aza guhatana n'abandi mu gihe aba ari benshi and I've been begging the federation to make sure that they please have a women's single speed race because all the women have access to single speeds and we just need to start doing more races so we can find these young women nge ahazuzanye ikintu nshaka nuko nzaba umuprofesiyoneri nkakina amakipe hanze ikindi nkongera nkafasha nkatureninga abakobwa mu Rwanda nkabakundisha igare tube benshi se dusogera igihugu turi benshi nkuko South Africa irazana abakobwa bagera mu munani Eritrea Ethiopia nuko ninjye muntu muri Afurika ujya gukina ndi umuntu umwe abarundi ntabwo njya mbonayo abagande nabo abanyakenya nabo muri East Africa community ninjye ubasha kujya guserukiramo